Kubera ko Imana iri mu ruhande rwawe. Yes. Hanyuma ngo: "Ninde wo muri mwebwe wubaha Uwiteka, akaba ari kugenda mu mwijima adafite umucyo?" Ese uyu munsi uba witeka ukaba urimo uragendera mu mwijima, ukaba uri kugendera mu bukene, mu bushomeri, mu byago, gupfusha, mu burwayi, mu kurwaza, mu madeni ndetse n'ibindi bibazo byinshi bikubuza amahoro, bituma ugendera muri uwo mwijima? Niyiringire Uwiteka, iringire Uwiteka kandi ishingikirize ku Mana yawe. Kuvuga ngo Imana yawe iri mu ruhande rwawe, kuvuga ngo ndi mu ruhande rwawe, ntabwo uzatsindwa, ntacyo uzaba. Hanyuma ishingikirize kuri we, ishingikirize kuri iryo jambo avuze, ntabwo uzigera ukorwa n'isoni. Haleluya! Ubuntu bw'Imana buzagutumbagiza, buzakugira neza.